Burya koko ntawe uneza rubanda. Kera habayeho umugabo ahagurukana n'umwana we, barongoye indogobe yabo bajya kuyigurisha. Mu nzira bagenda baca ku bakobwa bavomaga, babaha urw'amenyo bati: "Mbega bano bagabo, indogobe ibari imbere iridegembya, banze kuyijyaho ngo ibaheke." Nyamugabo abyumvise agira umuhungu arayimwuriza iramuheka. Bisunitse baca ku bakambwe bicaye ku nzira. Umukambwe umwe aravuga ati: "Dore iryavuzwe riratashye, nta musore ucyubaha umukambwe. Reka nawe umusore yihekewe n'indogobe, naho ingirwa se arahata inzira ibirenge." Nyamugabo aritaye mu gutwi, umwana ayimuhubuzaho ayicaraho, barabushogoshera. Nyuma bongera guhura n'abandi bantu, baramubwira bati: "Shyuu, cyo mubyeyi gito, usiga umwana wawe kandi uruzi ananiwe, asigaye agenza inyuma y'ibirenge, atabasha gutera intambwe nk'indogobe yawe." Nyamugabo ntiyumvise atyo, yuriza umuhungu we amwicaza inyuma ye ku ndogobe. Bagiye gusingira umusozi baganagaho, bahura n'umuntu arababaza ati: "Ese iyi ndogobe ni iyanyu?" Bati: "Ni iyacu." Nawe ati: "Njye nagira ngo ni inyibano, irapfuye rero ntigishobora kubaheka mwembi, hasigaye aho kuyiheka ari mwe." Nyamugabo ati: "Reka tugerageze." Bayiboha amaboko n'amaguru, bahita ku maboko ya baraheka ngo bagere ku mugezi. Aho bahasanze inkwenene bayivaho barakokoreza babaseka. Indogobe uko yakumvise urusaku ishya ubwoba, irashya imigeri, ihubuka ku maboko n'umuma umugezi ngo dumburi, imirankeri irahwera. Nyamugabo n'umuhungu we basubira imuhira bimyiza imoso, bagenda babwirana bati: "Twishinze ibyo abantu bagumya kutubwira, none dore itungo ryacu rirabizize."